turagushimiye mwami wacu Yesu Kristo, shimwe n'icyubahiro n'ibyawe, uhimbazwe mukiza w'imbabazi kubw'urukundo rutarondoreka wadukunze. Ubwenge bwacu ntibwabasha kurushyikira, kuko iyo ugirira uko turi mwami ntiwari kudukunda. Nibanga rizwi nawe rikomeye riturenga. Ushimwe kuko ni kubw'urukundo rwawe n'ubu imyambi y'umubisha itaduhitanye, ari mu bugingo ari no mu buzima busanzwe. Mwami, imyambi y'umubisha iduhora hejuru, ariko urukundo rwawe rukaturengera. Mwami, ishimwe n'icyubahiro bikugarukire. Tongeye kuboneka imbere yawe, ntidukwiriye, turi abantu, kandi umuntu muri kamere ye ni mubi. Nk'uko wabyivugiye mwami, ngo munyitire iki mwiza, ko umwiza ari Imana yonyine. Wowe wera, wowe mwiza, wowe utunganye, turi imbere yawe tugukeneyeho ubuntu bwawe n'imbabazi zawe zuzuye. Imitima yacu muri aka kanya ikuboneho ubutoni, cyane cyane mwami imbere y'ijambo ryawe. Uduhe guhobera uwo mwana, uduhe guhuza nawe amaso, uduhe kumanuka ku birenge byawe, uduhe gusingira umugabane wacu watugeneye kuri uyu mugoroba. Tuboneho no kwibuka abana bawe kubw'imbogamizi batabonetse mu materaniro, cyane cyane abarwaye, na mwene data Faustin Rutayisire n'umufasha we n'abandi tutazi. Urukundo rwawe rutarondoreka, rutagira umupaka rubagereho. Ubuntu bwawe busaga bubagereho, n'imbabazi zawe mwami zibagereho. Mu mibabaro ntabwo wabura kuba hafi yabo ukunda. Twe turi abantu, ariko uri Imana kandi ushobora byose. Ube hafi y'abana bawe, uduhe umugisha mu ijambo ryawe watugeneye kuva tukirisoma kugeza mwami igihe turi buvire hano. Uduhe umugabane wacu dukwiriye, ni mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, amen. Mwami Imana aduhane umugisha. Turahaguruka kugira ngo dusome ibyanditswe. Ntacyo bidutwaye, ntabwo dushyizeho umwanya wo guhimbaza. Burase ntitwahimbazaga. Ahimbaza imitima. Ikintu cya mbere kizima mu itorero ry'Imana nzima ni uko nyiraryo ari we mutwe, kandi akaba ari we uriyobora. Nta kamenyero n'ibyiciro by'imisaba tuyobora, tuyoborwa n'umwuka. Turacyari mu ijambo rivuga ngo ubumwe butagaragara kandi bukomeye bw'umubiri wa Kristo. Ubumwe butagaragara. Buri jambo ryose mu mutwe w'iki kibwirizwa rirakomeye. Ubumwe butagaragara kandi bukomeye bw'umubiri wa Kristo. Turasoma nanone muri Samuel wa mbere 18. Tuwari ubushize ariko bibaye ngombwa ko tuhagaruka. Samuel wa mbere 18 murongo wa mbere tugeze ku murongo waho wa 5. Nuko Dawidi amaze kuvugana na Sawuli, umutima wa Yonatani uherako uba agati gakubiranye n'uwa Dawidi, kandi Yonatani akamukunda nk'uko yikunda. 2,
maze uwo munsi Sawuli ajyana Dawidi we, ntiyamukundira gusubira kwa se ukundi. Bukeye Yonatani na Dawidi basezerana isezerano, kuko yari amukunze nk'uko yikunze. Yonatani yijishuramo umwitero we yari yiteye, awuha Dawidi, n'umwambaro we ndetse n'inkota ye n'umuheto we n'umukandara we. 5, nuko Dawidi akajyaho Sawuli yamutumaga hose, akitonda. Sawuli amugira umutware w'ingabo ze, abantu bose barabyishimira, ndetse n'abagaragu ba Sawuli. Uwiteka Imana asuka umugisha utagabanije ku ijambo rimaze gusomwa, kandi natwe uwo mugisha awuduhane uko yawutugeneye muri iyi minota mike dufite. Ijambo ry'Imana ntirijya riba rikeya, ijambo ry'Imana ntirijya riba ryinshi. Ijambo ry'Imana ni umwuka utanga ubugingo. Niyo mpamvu mu byo dusaba Imana byose iturindire igitambo, si byose, iturindire umwaro kugira ngo utaba ibiroha, si byose, turindire ameza. Ubumwe bw'abana b'Imana bukomoka ku kirere. Uwiteka Imana nzima aturindire ikirere kugira ngo kitabamo inkuba, sibyo, ngo kibemo ibihu bitubuza kubona imirasire y'ijambo. Uwiteka arinde ubumwe afitanye n'abana be. Nta bumwe twagira hagati yacu tutabufitanye n'Imana, sibyo. Ubumwe tugira tubukomora ku kirere tubamo, buri wese akaba atagiterekamo undi. Icyo kirere kubw'imbabazi z'Imana, Imana igiterekamo buri ntore yayo. Muri icyo kirere, ndasubiramo, ubumwe dufite tubukomora ku kirere tubamo. Icyo kirere ntawagiterekamo mugenzi we, kubw'ubuntu bw'Imana n'imbabazi zayo. Ikirere cy'ijuru, sibyo, ikirere cy'umwuka, ikirere cy'umugisha, Imana ubwayo niyo igishyiramo umwana wayo, kuko bafitanye ibanga. Nta mupasiteri wagushyira mu kirere cy'umwuka, keretse mu kirere cy'ubufana, keretse mu mwuka w'inkundarubyino. Ariko ikirere cy'umwuka, ikirere cy'ubugingo, ikirere cy'ijuru, buri wese agishyirwamo n'umushumba mwiza. Imana iturindira ubumwe, nibyo, turindira ikirere. Asigaye ibindi ntese twe tubikora. Abari muri icyo kirere, umwami ni byose, ni umujyanama, nibyo, ni inshuti nyanshuti, ni umujyanama, ni umutabazi, ni umwungeri, ni umushumba, ni umubwirizabutumwa, ni umwigisha, ni umujyanama, haleluya, ni umutabazi uwaraseruka mu gihe gikwiriye kandi mu buryo bukwiriye. Ni umuhanga, adushoboreye byose. Hahirwa ihanga Uwiteka abereye Imana. Imana iduhane umugisha abavandimwe, tunezererwe ubuntu twagiriwe, dukomerere mu kwizera, tumenye ko yatangiye umurimo izawusohoza. Igihe kibaye kirekire kuva ku munsi wa Pentekote, kuva ku gihe cya Pawulo intumwa y'itorero rya mbere, igihe kibaye kirekire. Ariko ibyo ni imvugo y'abantu, nk'uko Dawidi abihanura. Ni imbere y'Imana, myaka 1000 ni nk'umunsi umwe, si byose. Ibyo ni twe kubw'imibare yacu y'abantu, ariko mu by'ukuri kuva ku gihe cya Pawulo
umwuka yaravuga mu itorero ngo maranata, umwami araje. Ese uriya mwuka yarabeshyaga? Ntabwo yabeshyaga. Kuri buri mwana w'Imana wese umwami abaje, si byose kuri bo umwami yaraje. Niko Pawulo basuhuzanyaga maranata, umwami araje. Ngudakunda kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo wese avumwe. Nta wamutegereza yumva ko atinze. Niyo mpamvu Imana ishyira muri buri gihe cy'itorero umugeni wa Kristo kumva ko umwami aje. Kuko buri gihe cyose cy'itorero, itorero ry'Imana, umugeni wa Kristo aba akumbuye kugaruka kwe. Umwami agomba kumushyiramo maranata. Murabyumva icyo bisobanura? Niyo mpamvu baramukanyaga ngo umwami araje, bigatuma urukundo rugurumana. Nta mugeni wategereza umukwe uzatinda. Sibyo bashiki bacu? Igihe yindi bajyaga baririmba muri karahanyuze, ni Mukamusoni, urayizi? Yaragiye, umusore yaragiye, Rose arayizi, Mukama. Wewe ntabwo uyizi? Nta n'ikikumariye. Ariko uyizi arabyumva. Ni umugeni. Iyo umugore yakunze umuntu ajya amahanga, arinda ahenuka, arinda asaza, yaravuga ati sinamuhemukira. Urukundo dufitiye umwami rugendana no kugaruka kwe. Niba ari umwami uzahera, niba ari umukwe uzahera, wamukundira iki? Icyo mukundira ni uko muzabonana. Haleluya. Nibyo se? Ni kweli? Abazeri banze kuvuga ariko nibyo. Siko bimeze? N'umukwe nawe nyine. Umukwe kubera ko ari uzaza, ntabwo aba afite ubwoba no kuvuga ati none yahera kuko ni uzaza. Ariko umugeni ashaka kuvuga ati bashaka kumukubita ikorosi, nkumva bamutambikanye. Ariko umukwe kuko ari wazaza, ari uzaza, we nta mpungenge afite. Ariko natwe, haleluya, ubu bukwe bwa hano ni buto cyane. Ubukwe dutegereje ni ubukwe bukomeye, kuko uzaza atari kure, kuko uzaza adutuyemo, kuko uzaza duha maranata, kuko uzaza aniha muri wowe imini witavugwa, kuko uzaza ataturi kure, nta mpungenge dufite. Haleluya! Nta mpungenge dufite ku bukwe buzapfa, kuko umukwe ntarika ntarange atubamo. Niyo mpamvu nta nyigisho y'ikinyoma izadufata. Inyigisho z'ibinyoma ziterwa no guhuzagurika. Muranyumva? Ziterwa no kwigeragereza, ziterwa no kwihimbira inzira. Ariko umuntu wese wo muri twe, kuko Zaburi bivuga, afite muri we inzira z'igisiyoni. Ntitubaririza, ntiturandatwa. Niyo mpamvu dutuje. Turabihamirizanya? Mwami Imana aduhe umugisha. Niyo mpamvu ntabwo twacika imitsi. Dukora cahier de préparation nka ziriya basara bakora abarimu cyangwa ba Joseph. Umuntu yigisha imitsi ikarega, ntabwo yaje. Imitsi ikarega. Kariya kabiro ntimukagire ngo tuba twagiye gucura ibibwirizwa. Tumara akanya kacu turi imbere y'Imana. Uvuga arahari, ukora arahari. Imana imanura ijambo. Imana imanura, ntabwo ubanza kujya mu byanditswe gushaka ijambo. Imana ni ijambo. Imana ni ijambo, imanura ijambo ry'ubugingo muwo yateguye kunyuramo. None ibyanditswe birizana, kuko ibyanditswe nibyo birihamiriza. Iry'Imana imanuye iryerekana mu byanditswe, kuko ni ibyayo. Ntimukazaze mutubabarira ngo bari abasaza bazahirima, ngo abantu barabwiriza basimburana, ngo bizabananira dukorwe n'isoni. Reka da, ntabwo bizananira ko si icyo ukora, ntabwo bizatunanira kuko si twe dukora. Natwe turi mu bumva icyo umwuka abwira itorero. Murabyizeye? Yego, umubiri turahagarara, ariko ku byerekeye ngo ijambo rizabura, ku byerekeye ngo ibi bintu bizagorana, hari hakeneye abandi bashya kugira ngo tubone amaraso mashya. Amaraso mashya ntabwo ava mu bantu, ni ijuru, ni ikirere. Ntabwo tubwirizwa n'igihagararo. Dufite ikirere,
duteraniramo. Dufite ikirere kivugirwamo n'Imana inyuze mu bagaragu bayo, kandi turakizi. Dufite ikirere twumviramo, dufite ikirere duhishuririrwamo, dufite ikirere twizereramo. Iyo ni imvugo y'abari muri ubwo bwami. Bene data, Imana twayiha iki? Ntacyo dufite, ariko Uwiteka dushoboze, aduhe kugendera imbere ye. Sinzi mwebwe uko mwiyumva n'ikiba kibazanye, ariko ndahamye kuko niyumva niko namwe mwiyumva, kuko umwami ni umwe. Si byose urabona nk'ubu koko hano muri Samweli wa mbere 18 umurongo wa mbere, abantu baganiraga siba imitima yabo yabaye agati k'inkubirane. Dawidi yaganiraga na Sawuli. Dawidi ntabwo yaganiraga na Yonatani. Ikiganiro cyari kiri hagati ya Dawidi na Sawuli, ariko Yonatani yari ahari. Yonatani yumvise icyo kiganiro, nta shiti, ntabwo yakozwe ku mutima n'amagambo ya Sawuli, kuko umutima wa Yonatani ntabwo wabaye agati k'inkubirane n'uwa Sawuli. Baraganiriye, ijambo riva ku rurimi rwa Dawidi rikora ku mutima wa Yonatani mwene se. Ngo nuko Dawidi amaze kuvugana na Sawuli, niko byanditswe no mu Bibiliya zanyu. Nuko Dawidi amaze kuvugana na Sawuli, umutima wa Yonatani uhera ku hagati k'inkubirane n'uwa Dawidi. Ntabwo bibatangaza? Iyo umwuka yamanutse agahishura niho ubibona. Abaganira siba imitima yabo yunze ubumwe. Abunze ubumwe ni intore. Dawidi yaganiraga na Sawuli, ariko imitima yabaye hagati k'inkubirane ntabwo ari iya Dawidi na Sawuli. Iyo Imana ivuze, ijambo rihuza intore. Haleluya! Kandi na Sawuli yari ahari, ariko ntabwo ari we ubwo bumwe bwajeho. Imana ikora uko ishatse. Ubu bumwe bw'abizera, ubu bumwe bw'umugeni, si ubw'ingingano, si ubutsindirano. Ni ubumwe butagaragara, budafite impamvu n'imwe y'umubiri bukomokaho. Yesu amina. No mu bizera benshi abantu bagira inshuti, sibyo dona? Umuntu agira inshuti isanzwe rwose. Nk'ubu ngubu cyeka niba nishuka mba mbona nka Kiza ari inshuti ya Yosefu uriya profe. Ndabeshyara? Tugira mbona gira gutya profe ni yawe sinabona, ariko nangira inshuti yanjye none ariko ngiye nuko nabuze. Mba mbona Kiza ari inshuti ya Yosefu, muri abandi simbavuga. Nukuvuga ngo hari ubushuti busanzwe kandi ijambo rirabwemera, sibyo? Ariko hari ubushuti bwo mu ijuru. Hari ubumwe bwo mu ijuru, twese abana b'Imana turi umwe. Haleluya! Ntaho Satani yamenera ngo akugonganishe n'intore mugenzi wawe. Ntabwo, niyo mpamvu mubona umwami aba ari ku murimo, kuko tugomba kugera mu gihe ikirere kitabamo ikirohwa. Tugomba kugera mu gihe umwaro twuhirwa. Niyo mpamvu, kubera ko amazi tunywa atarimo ikiroha, murabona uriya mushumba wo muri Zaburi 23 niwe uturagira. Niwe uturagira, afite urwuri rwiza cyane. Ntabwo turya ibishishwa cyangwa ibyatsi byumye, aturagira ubwatsi butoshye. Siko Zaburi ivuga? Akatwuhira amazi adasuma. Siko bimeze? Siko Zaburi ivuga? Buriya ni ubuhanuzi. Akadutegurira ameza ntitugaburirwa na pasiteri, nibyo? Akuzuza ibikombe byacu bigasendera. Uwiteka niwe mwungeri wacu, ntacyo tuzakena. Aturindira uruhimbi, akaturindira ikirere, kubwo kuturindira ubukozi aba yarashize imbere yacu. Umuntu akaba ari umuntu, ariko ubukozi bw'Imana bukarindwa.
ijambo rikaza ari ryera. Ijambo ryera niryo rifite imbaraga zo kweza ngo n'ubu umaze kwezwa kubwo ijambo nababwiye. Si byose amazi tunywa akaza ari umwaro w'urubogobogo atari ibirohwa, tukanywa tukuhirwa tugashira inyota. Muririmbyi yaravuze ngo ku musaraba haturuka iriba rimara inyota. Umwami aruhira intama ze, umwami arahura intama ze akaziragira. Nibyo, ni umwungeri mwiza udakenesha, niwe uturagira kandi turanyuzwe. Ntidukeneye abapasiteri bakomeye. Wambwira uti nuko twababuze, mwihangane, ariko dufite Imana. Nuko mwababuze ariko barahari ko mutabasanga. Uwiteka niwe mwungeri wacu, tubivuze nka Dawidi, ntacyo tuzabura. Kandi igihagararo cye ni kiri mu ijambo. Sibyo? Ubuhangange bwe ni buri mu ijambo rye, imbaraga ze ziri mu ijambo rye, ubwenge bwe buri mu ijambo rye. Haleluya! Agakiza ke kari mu ijambo rye, nkuko Zaburi 103 bivuga ngo yohereze ijambo rye adukiza indwara zose. Sibyo? Ngo ni ubabarira ibyaha byawe byose agakiza indwara zose, ariko byose bimanuka mu ijambo rye. Ahari ijambo hari byose. Umwungeri mu ijambo rye si igihanganye, ni umugabo utavugirwamo, ariko nka abakoreramo ni abanyantege nke. Pawulo abwira abakorino ngo ngewe Pawulo ndugahitse imbere yanyu nk'umuntu, ariko iyo umwami amanutse mu ijambo rye, nta mwuka, nta dayimoni izasuzugura Uwiteka, kuko ni Imana ya Dawidi. Dawidi yabwiye Isirayeli irimo gutitira ati yo ntakebwa y'Umufilisitiya ntishobora gukandagira icyubahiro cy'Uwiteka. Bavandimwe, Dawidi hari imbaraga ze yarafite? Reka da. Goliyati yarwanye n'ubuhangange bw'Imana. Dawidi nta kintu cye, bamuzaniye ibyuma, bamuzanira iki? Aravuga atoya, ibi ntago ariyo myitozo yanjye. Nkaba mbatangarije yuko iyo Mana yo muri kiriya kibaya, iyo Mana ya Dawidi mu mahanga sindi Imana ya kabiri yaje. C'est le même Dieu, niyo Mana, niyo twizera, niyo duhamiriza, niyo dukorera, niyo dutaramiye mu ijambo ryayo, niyo ituma tuza guterana. Ntago ari dusaba Imana, ntago ari nta bwoba. Uwo mwami, icyo kirere, izo mbabazi, urwo rukundo, icyo gihagararo cya Kristo mu ijambo rye nicyo kikuzana. Ndumva utazanwa no kuvuga ngo mumbe bene data, bona byo simbizi. Kumva uyu muntu wamusanga iwe, mumbe abavuga butumwa, sinkubujije abantu bakumburana, ariko iyo ntambwe bavandimwe niyo turiho. Aya, hari ikindi kituzana. Ngamiya Rebeka yuhiye nizo zamushyiriye Isaka, sibyo? Ijambo ry'Umukiza, ijwi ry'umushumba, ry'umwungeri mwiza, ikirere cy'umwuka giherekeza ijambo, kikeyura ibihu, imitima yacu ikagerwaho n'ubwiza bw'ijuru, kigahoza amarira, kikirukana impagarara, kikirukana ubwoba, kigasubiza ibibazo,
kikanesha intambara. Ijambo ry'Uwiteka ni ijambo rizima rimanukana n'ibikenewe byose. Iyo uje hano uje kubonana na jambo. Niyo mpamvu nta mwanya twabona wo kwigisha amateka y'abantu. Muri iki gihe turimo cy'ubutumwa bw'igihe cyacu, ngira ngo mujye mubibona, ngira amaso yerekwa bike, ibindi mukabyumva. Abantu bashishikajwe cyane n'amateka y'abantu. Sibyo? Ntitwigisha amateka y'umuhanuzi w'igihe cyacu William Marion Branham. Ntitwigisha amateka y'umugaragu w'Imana Eward Frank. Tutayobewe ku Imana, sibyo? Umwe yaratabarutse, yararuhutse. Sinakwirwa mvuga ngo Imana imumugishaga bya bindi by'Abayisilamu bavuga Muhammad, Imana yarawumuhaye. Turashimira Imana yakoreye mu gikoresho cyayo. Undi Eward Frank aracyariho. Imana imumugisha. Ndabihamya kandi si ngombwa ko mbimubwira cyangwa mwandikira ibaruwa cyangwa kugira ngo amenye. Ntago bikenewe. Nigeze kubwira ko twigeze kuva Nairobi turi babiri mu ndege, ndavuga nka bene data. Afite Bibiliya ye, mfite yanjye. Turinda tugira i Kanombe, ntacyo byamarira kubabeshya. Nta jambo na rimwe tuvuganye. Ariko se namwe rero, nawe Yosefu Rindangare, ntawe wari ukura ibibazo mubaza. Kugira ikiganiro kuti cyama ngiye kuzana na Frank isaha yose koko. Cyangwa niba utari indangare uri umwirasi. Ese bavandimwe, umusaza Feliciza nari kuba mushaka iki? Afite Bibiliya ye, mfite yanjye. Ngo ya wari ubonye umwanya nk'ubari ibibazo bimwe bituyobera, ko ntabyo mwatubwiye niba hari ibibazo byanabananiye. Turavuga ku mwami wacu yavuze nguruta Salomo ari hano none. Sibyo? Uruta Dawidi ari hano none. Uruta Mose ari hano none. Uwazutse ari hagati yacu. Ntabwo yankundira kubaza ibibazo kandi ari igisubizo muri jye. Niko ijambo rivuga. Ibyo biri mu Bakorinto ba kabiri. Igice cya mbere ngira ngo rwera ku murongo wa 19. Mu by'Imana yasezeranye byose ngo muri we niho ye iri. Ngo niyo mpamvu tuvuga amina. Ngo en lui il y a le oui. Oui no kuvuga ngo dufite réponse. Sibyo? Ntabwo dufite ikibazo. Imana ni igisubizo. Jewe rwose ntakiko nabibona amagambo. Kinzi mwebwe hari ibibazo mwamufite kubyerekeye kwizera kwanyu. Tuvi Babuloni turabaza cya twarashubijwe. Hari ibibazo mufite ra? Nizere ko atari uburyarya. Ubaza siki? Ngewe ntago navuga ngo abantu bizera barabaza. Byashoboka. Ariko byaba imboneka rimwe. Kubera ko Kristo il est la réponse. Kristo ni igisubizo akaba aganje. Afite intebe muri wowe. Mbese mu mutima wawe ufitiye Yesu aha. N'umwami araganje. Ari mutwicara abami, ari mu bugingo bwawe. Ararwana n'ikiguteye. Nibyo? Ntago ndwanirirwa na pasteur. Umwami yicayemo. Nibyo Bwana Dodonati. Araho, arakora. Arayobora. Ibyanditswe biravuga ngo ni umujyanama. Inama 99. Dayari ni zose. Niyo yakoresha umuntu, niyo umuntu yayingira, niyo wawinyuzemo. Mwiringire. Inama araziguha. Ntago nyene abantu banduhira. Umujyanama ile mon ami. Umujyanama ni inshuti yanjye. Yesu niwe nshuti yacu. Sibyo se? Ni utwikorerera. Imibabaro n'ibyaha. Ubwo se abandi babona ikiraka. Byose arabifata. Imibabaro niwe. Ibyaha niwe. Intambara niwe. Ubugoryi bwawe niwe. Pastor nta kiraka yabona. Niyo mpamvu Nicoraisme nta mwanya ifite. Ibi byo kuvuga ngo
ushaka kaneye kubisubiramo, ushaka ikintu icyo ari cyo cyose yakwandikira pasiteri ki afite imana bavugana ikiganiro kitaziguye direct. Ariko sinzi niba ari salama nibyo, muganira imvugo itaziguye. Abandi bose na bene data duterana buri muntu afite iwe, ariko wowe muri wowe hari igicumbi cy'umwami. Buri muntu afite iwe, wowe urazamuka bwera mvura, niba ari bwera mvura, niba ari Jabana, nanjye ngajya Kimironko, undi agatambika Samuduha, za Busanza, tusohoka twiruka buri muntu wese agiye kureba urugo rwe n'intambara ze. Mu gihe twongera kugaruka hagati aho buri muntu wese abarwanya inkundura n'umwanzi n'ibibazo bitabarika, ariko uriya mugabo, uriya mwami, uriya mukiza abagenda akemura hose, nibyo. Haleluya! Uyu mwami asingizwe iteka, mwami w'abami ahimbazwe. Njye numva binyuze nawe, kandi uko kunyurwa ni ukwawe. Navugaga yuko Maranatha ari iya buri torero, niyo mpamvu nta kurambirwa kuba mu itorero ry'Imana nzima. Uwizera aba yuzuye ibyiringiro, ntacogora, ntasazira mu rugendo, kandi ijambo ntiri mu bana umugogoro. Siko ibyanditswe bivuga. Amategeko y'Imana ntago aturemerera, kuko ikibyawe n'Imana cyose kinesha isi, si byose. Ngo kandi ngo kunesha kwacu ngo ni ukwizera kwacu, ngo kandi ngo uri muri twebwe ngo aruture mu bisi. Uri muri twe ni unesha. Maranatha igomba guhoraho. Ntabwo Pawulo yarazi ko iki gihe natwe tuzaseruka, kandi si umurimo we gusa. Icyo yarazi ni uko watangiye umurimo mwiza nk'uko yabibwiye Abafilipi, muri twe azawusohoza. Nicyo Pawulo yarazi. Hasigaye agahamiriza ayobowe n'umwuka, akavuga ati umwami araje. Niko n'ubu uwo mwuka kivuga. Mwuka n'umugeni barahamagara, kuko umunyeshuri hano havuga ngo ngwino, si byose, ngwino. Ariko tugaruke kuri iri jambo. Twavuga uti ko dufata umwanya, kudakomeza dusomera ibyanditswe vuba vuba. Oya, ijambo ririmo gutambuka. Iki kirere cy'ijuru kimanurwa cyangwa se kiremwa, cette atmosphère spirituelle est créée par la parole de Dieu. Iki kirere cy'umwuka kiremwa n'ijambo ry'Imana. Murabyumva? Ikirere kiduhuza gikomoka ku ijambo. Nuko Dawidi amaze kuvugana na Sawuli, umutima wa Yonatani uhera ko uba agati gakubiranye n'uwa Dawidi. Murabyumva? Abaganiraga ni Dawidi na Sawuli. Nuko Dawidi amaze kuvugana na Sawuli, si byose? Abaganiraga ni Dawidi na Sawuli, ariko na Yonatani yaraho. Baganiraga iki? Iyo usomye mu gice kibanziriza, Dawidi yaravuye ku rugamba, ku rugerero, afite ibigwi. Ndibaza ko bataganiraga ibyo bariye. Yewe ubiri tarondogora, ariko dufite Imana muri twebwe. Ni ngombwa, ni ikiganiro cyagarukaga ku bigwi by'Uwiteka. Birashoboka ko Sawuli yabazaga Dawidi, ariko wa mwana we mbabarira,
mbwira ibanga ryawe, ni gute wahangamuye kiriya gihanyaswa. Ndabahamiriza ukuri, baganiraga iby'umurimo iby'ubigwi by'Uwiteka. Buriya Dawidi yaramubwiye ati, jye Dawidi nyagasani mwami windeba, ntabwo ari jye wahangamuye Goliyati, ni Uwiteka Imana ya Isirayeli. Buriya Dawidi yamusubiriyemo, sibyo se? Yamusubiriyemo ibigwi by'Uwiteka, aravuga ati, mwami Sawuli, ati ndakurahiye Uwiteka Imana ya Isirayeli ntabwo ari amateka, Uwiteka Imana dukorera ni Imana nzima. Buriya yamubwiye, yaramuhamirizaga ati, njyewe Dawidi ureba. Buriya yamubwiye imbaraga z'Imana. Ntabwo yamumenera ibanga ko azaba umwami. Ntabwo yamubwira iby'uko umuhanuzi yaje iwabo bakamusukaho amavuta. Ntabwo yamubwira ko yimitse. Oya, hararenga. Murabyemera? Aho ntabwo yahavuga. Ariko yamubwiye ati, jye nishe idubu, nishe intare, jyewe n'utu dutoke nkakura umwana w'intama ya data mu menyo ya rubamba. Niyo mpamvu iriya ntakebwa y'ikigoryi nabonaga ari nk'urushishi bitewe n'igihagararo cy'Uwiteka. Ni ngombwa hano hari ikiganiro gikaze. Icyo nicyo cyaguye mu mutima wa Yonatani. Ati undi Sawuli we yamaze gutya. Sawuli kubera ko kuva Dawidi bamusukaho amavuta, ubwiza bw'Uwiteka bwari buri kuri Sawuli, ahubwo nako bwari buri kuri Dawidi. Sawuli we yarafite mu kindi kirere kimugubangura n'igicuri. Murabyemera ko yari yaravuye mu kirere? Ubwami ni ikirere. Yarasigaranye bya bindi mwita housing. Housing ni utizi Icyongereza arayizi kubera amatelefone, sibyo? Ngo ni housing. Wabona n'umuntu wise sinshaka kubitinda bamwira ni housing, ni igiporogoshwa, ni housing. Yarasigaye ari housing. Noneho njyewe ndabona icyatumye umutima wa Dawidi n'uwa Yonatani biba hagati k'inkubirane ni ijambo, ni ubuhamya bwasohotse ku rurimi. Murabona rwa Sawuli yaganiraga, ariko ndabona waganiraga wavugiraga ibiva ku Mana ni Dawidi. Nibyo, ni Dawidi. Yonatani yumvise iryo jambo riramwimura, aherako umutima we ucomekerana n'uwa mwene se Dawidi. Ndumva natwe imbaduko yacu n'imyizerere yacu, uretse ko n'ubu iteka biraturenga, ariko ndahamya ko hari ibanga rituma tukiri hamwe. Kuko jye simbona imibande, ibibaya, imijugujugu, induru, ntabwo twaba tukiri hamwe. Hari ibanga, hari igituma imitima yacu yarabaye hagati k'inkubirane. Uwiteka turindire mu bumwe bw'ijuru. Haleluya. Ibyo simbibabajije, ahubwo ndabihamiriza, kandi ko guhamya ndizera ko namwe mugufite. Hari ibanga, kandi nta handi rikomoka, ni ku mvugo y'ijuru, ni ijambo, ni ibigwi by'Uwiteka, ni ibigwi by'Uwiteka, ni imirimo akora muri twe, kuko arikorera. Niwe uduhuza, aduhuriza mu ijambo rye, aduhuriza mu kirere cye, akaduha ubuvandimwe butaryarya. Niko ijambo rivuga. Mfite iminota hariya. Niko ijambo rivuga hano muri Petero wa mbere, igice cya mbere. Mwumva mumeze neza? Muri ku meza sawa sawa, nta kibazo? Ati nawe mzee urabaza ubusa. Kuba imbere y'Imana mu ijambo ryayo nta gisa nabyo. Petero wa mbere
igice cya mbere umurongo wa 22 turiyongeza n'uwa 23. Nuko rero ubwo mwiyejesheje imitima kumvira ukuri, kugira ngo mubone uko mukunda bene data mutaryarya, mukundane cyane mu mitima. Kumvira ukuri nibyo bitweza, kubyarwa n'uko kuri nibyo bituma dukunda bene data tutaryarya. Ni amina? Mukundane cyane mu mitima. Twaba tubaye nk'ahariya kwa Dawidi na Yonatani, muruba aho ruzingiye wa mugani, aho ruzirikiye naho ngaho. Mu gihe ijambo rimanutse ari iryera, ryeza abaryizeye. Ngo n'ubu umaze kwezwa kubwo ijambo nababwiye. Yohana 15:3. Yohana 17:17 ngo data wera ubeze mu kuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Ijambo ry'ukuri ryifitemo ububasha bwo kutweza. Mwami yaravuze ngo muzamenye ukuri kandi ukuri kuzababatura. C'est un processus. Ni umurimo ukorwa n'Imana mu ntambwe zinyuranye, ariko izo ntambwe tugomba kuzitera. Nuko rero ubwo mwiyejesheje imitima kumvira ukuri, kugira ngo mubone uko mukunda bene data mutaryarya. Ubira ijambo ikintu rifite, nuvuga ko hari urukundo rw'urumamo rukomoka mu marangamutima no muri kamere muntu no mu mayeri n'ubucakura, ngo mutaryarya. Ni muri Abanyarwanda amayeri, ubucakura, ubwo bugambo murabuzi? Si bubi cyane? Mwana w'Imana ajya uko ameze, hasigaye Uwiteka azikorera. Nibyo ra iby'amayeri n'ubucakura n'ubugegera ntibikavugwe. Ariko se murabona byabona umwanya hari iri jambo kimwe kigomba kubisa ikindi. Murabona by'abana ra hari iri jambo ry'ukuri haba nk'ubucakura no kuryarya, kimwe kibisa ikindi. Turashimira Imana ku ijambo ryimuye ubugegera. Nibyo ijambo ryimuye ubucakura dushobora no kuba twaranabyibagiwe, ariko niyo bwaza kudusura tuzabu akarite iruje ayo mayeri y'ubugegera igendere. Niyo mpamvu Yohana Batista yaravuze ngo Imana izeza imbuga yayo cyane, umwami azeza imbuga ye. Sibyo? Ibi byose dufite ibyanditswe bihamiriza, nk'uko tubibona mu Byakozwe n'Intumwa 2, ngo bari umutima umwe. Bari bahuje umutima n'inama, ariko bahujwe no kwizera. Yuda ntiyarakirimo, n'abandi bagomba kuvamo. N'ubu turaterana, ariko Imana ihuza imitima y'intore zayo. Haramutse haje kidobya, niyo yaba turamuzi ko ari Satani, ariko haramutse afite umushingiriro, urabona igishyimbo, haramutse afite urwego n'icumbi nk'uko natwe Imana iducumbitsemo, Uwiteka niwe uzavumbura icyitso kandi azakimenesha. Kuko ntabwo Imana igomba gutunganya imbuga yayo igakomeza ubumwe bwacu n'urukundo rwacu, kuko niho umurimo wayo uzirikiye. Pentekote bayitegereje ari umwe. Niyo mpamvu n'impanda yo kuzamurwa, Uwiteka azeza imbuga ye, atunganya itorero rye, ahari abana b'Imana hose abahe guhuza birenza amarangamutima, bahurize mu kirere, maze ahasigaye umwami yikorera umurimo we. Haleluya! Umwami Imana aduhane umugisha. Katugaruke hano muri Samuel wa mbere 18 dusoza. Nuko Dawidi amaze kuvugana na Sawuli,
umutima wa Yonatani uherako uba agati gakubiranye n'uwa Dawidi. Niryo banga twabonye hano kubwo guhishurirwa. Abaganiraga sibo bahujwe imitima, sibyo se? Imitima yahujwe niyo bitoranirijwe. Umva ko Sawuli we iyi gahunda irasa nk'aho itamureba. Kandi Yonatani akamukunda nk'uko yikunda. Urumva? Ibise babibwiwe n'iki? Nukuvuga ko byarasakaye, byaramenywe, kuko abanditse si byose ntabwo byaheze mu bwiru bya hari si byose nubwo imbuto zaragaragaye, byaramenyekanye. Maze uwo munsi Sawuli ajyana Dawidi we, ntiyamukundira gusubira kwa Sukundi. Bukeye Yonatani na Dawidi basezerana, ntabwo ari kwa Yonatani. Sawuli yari afitiwe na Yonatani afitiwe, si byose? Ariko Dawidi bamujyanye ku ibwami, akacumbika ku mwami kwa Sawuli, ariko mva umurimo aho wakorerwaga. Bukeye Yonatani na Dawidi basezerana isezerano, kuko yari amukunze nk'uko yikunze. Amina. Murabyizera? Kuko yari amukunze nk'uko yikunze. Iri jambo ryankoze ku mutima cyane. Uyu murongo ukurikira ngo Yonatani yijishuramo umwitero we yari yiteye aho wa Dawidi. Dawidi yari umwana w'umuturage witwa Izayi, aho Samweli yamusanze n'ihembe. Dawidi yari umushumba w'intama n'andi matungo. Murumva ko umwitero wa Dawidi n'uwa Yonatani byari bitandukanye, si byose? Ikote rye, umwambaro we, mwana w'umuturage. Ariko bitewe n'ibikomeye Imana yakoreye muri Dawidi, Yonatani yumva Dawidi ari umunyacyubahiro. Aravuga ati ntukwiye kwambara ubwo bucocero, uri intwari y'umwami. Sibyo? Byankoze ku mutima, binyibutsa mu butumwa bwitwa Imana Dieu caché révélé dans la simplicité. Imana yisha kandi kiyishura mu guca bugufi. Frère Branham aratanga ubuhamya bw'imibereho ye. Se yari umuturage w'umusinzi uteka kanyanga nibirebire, ariko barabakene. Ngo noneho Branham akajya abwira abana bigana muri primaire, ngizo nkweto ngo wambaye ngo nizisaza ngo kuzijugunya ngo uzazinyere. Kandi William Branham Eliya w'igihe cyacu yari igikomangoma. Imana ikorera mu nzira ziciye bugufi, sibyo? Arimo guhamya ati none abami n'abaperezida bansaba audience bakayibura bitewe n'imirimo Uwiteka akora, kazura abapfuye, gakiza kanseri, ati rendez-vous z'ibikomerezwa barazibura kubera icyubahiro cy'Uwiteka. Murabye no ubuhamya bwa mwene data ntago abeshya kandi ntatinya kubivuga, sibyo se? Imana ica mu nzira igakorera mu bagayitse, ariko reka mbabwire iyi Mana ni igihangange. Iyo usoma gusa impapuro ubona ibintu nyine ari ibintu, iyo umwuka amanutse niho umenya neza ikibitse mu ijambo n'icyatumye ibihamya byanditswe aha byarabitswe. Wowe wasoma hano kane ukumva ari ibintu by'amagambo, ariko hari icyo Yonatani yari abonye kuri Dawidi. Sibyo se? N'ukuntu igisuzuguriro cy'Uwiteka cyavuyeho, n'ukuntu uwo mwana w'umuturage
mu by'ukuri atarakwiye gusa kuriya, akambara kuriya, akitwaza inkoni imeze kuriya n'inkota, ati ntabwo bya, ati bimaze iki? Ahubwo reka ngiye nguhe ibyanjye kuko bigaragara ko Uwiteka ni wowe akoreramo. Aho ubonye Imana ikorera ntukatere ibuye. Bigushobokeye wahashyira indabyo zitari iz'urusororo. Ubundi ururabyo ubishoboye jya uruha umuntu ukiriho. Nuko mu Kinyarwanda yavangura mukunguriye kubera ko arizo bajyana urusororo. Ariko ubundi ubonye aho Imana ikorera jya wasabira umugisha, sibyo? Ufite n'ibintu wabimuha, wabihashyira. Biramutse bivuye ku mutima, uwo muntu yabyakira. Ari iby'uburyarya yakubwira nkande nka Elisa. Kirezi cya Gehazi nicyo cyabihitanye. Elisa yavuze ati genda. Ariko reka mvuge nk'uriya muririmbyi ngo nta cyiza, buriya n'umwuka waririmbaga ntabwo ari musoni, ngo nta cyiza nko kugira gihamya. Kubera Imana yari muri Elisa, yamubwira ati kuko yahita amubona ko aje yitwaje ko ari generali w'imibembe, yabibonye n'amazahabu n'iki, aramubwira ati ntabwo bikenewe ko sigenewe no kumureba. Kugira gihamya nibyo abantu bita ubwirasi. Iyo ufite gihamya uba ufite certitude. Mujya mubyumva? Uba wumva nta n'icyaguhirika. Umugabo nk'uyu nguyu umeze nk'uyu wicaye aba yumva mvuze ari umpimatoni, ntabwo wamukanga Imana imwicayemo, si byo se? Niyo mpamvu yanze kuvuga ati genda wivurugute wirohemo 7 utahe, Imana yabinyeretse. Ngo ntabwo tubonanye, ntabwo nganirije, ntabwo nkozeho, nahe nanamugemuriye, genda ushigenda. Umugaragu w'Imana akeneye ingemo umucayemo atunze byose. Ariko reka nsoze, ariko murambabarira ahantu hankoze ku mutima mwabyumvise, kandi nawe Imana ibiguhe ubishuriwe. Ngo Yona 4 gusa turahita dutaha na 5. Yonatani yijishuramo umwitero we yari yiteye awuha Dawidi. Ntabwo wari umwitero ubonetse wose w'igikomangoma kizaraga ubwami. N'umwambaro we mahinga umva bitari bikomeye, ndetse n'inkota ye havuga ati zigenda yikoresha iki? Nabibonye aho Imana intwari nayibonye, n'umuheto we n'umukandara we. Ubwo se hasigara iki? Avuga ati ndabiguhaye jye Yonatani, namenya aho Imana ikorera. Niyo mpamvu Sawuli yarakaye. Urumva na Sawuli ze yagiye kubona ikote, umwambaro, umukandara ni nk'amateni militaire, inkota ni nk'imbunda ye, abona byose yabihaye mwene Yisa. Avuga turi ikigoryi, uri umwana w'umugore, ingoma urayitanze. Ati hasigaye iki? Undi aravuga ati ari kupfa iki na mwene Yesaya ko yadukuye igisuzuguriro. 5 dusoza, nuko Dawidi akajya ajyaho Sawuli amutuma hose. Murumva ko yitondaga, akitonda. Sawuli amugira umutware w'ingabo ze, abantu bose barabyishimira, ndetse n'abagaragu ba Sawuli bari bavuze bati uriya ni umugabo. Imana turindira ikirere, iduhe gusugirira mu bumwe bw'ijuru, iduhe uru rukundo rukomoka k'Imana yakoze no ku Imana ikora mu ijambo ryayo. Sibyo? Imana duhane umugisha kandi ikomeze ijambo ryayo muri twe tumaze kumva. Uru rukundo si urwa Dawidi, uru rukundo si urwa Yonatani, ni urukundo rw'Imana muri Dawidi na Yonatani. Siko bimeze? Ntabwo Dawidi yavukanye, ntabwo Yonatani yavukanye, rukomoka ku Mana ikora umurimo. Natwe ntabwo rwatunanira kuko nabo si urwabo,
si umwihariko wabo, ni umwihariko w'intore. 150 Sara. Nishimiye muri ton yo gusenga ko data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe. Mu byiza Imana yavuze byose nta kiruta iki ko Yesu ankunda. Urakoze mwami wacu Yesu Kristo, à toi la gloire, à toi la victoire, à toi l'honneur. Mwami shimwa, singizwa iteka, mucunguzi mwiza. Mbabazi zawe ntizirondoreka, urukundo rwawe ntirwagereranywa n'urukundo rw'abantu ruciyuka, rurambirwa, rushingira ku nyungu abarufitanye bakeneranyeho. Ni urukundo mwami rushamikiye ku Mana gusa. C'est un amour désintéressé. Ni urukundo rutarimo imibare, rushibuka mu kirere cy'ijuru. Uwiteka, uyu mwimerere w'urukundo cyangwa urukundo rw'umwimerere niwo tugusaba. Uretse ko tunarurimo, urufite abarurimo kandi rumurimo, nta cyabatandukanya. Ahubwo uturindire ikirere, uturindire urwo rukundo, turindire muri urwo rukundo. Haleluya, rwe gutokorwa mwami, kuko turi abavandimwe twabyawe n'imbuto itabora, ariyo jambo ry'Imana ry'ukuri, kugira ngo iryo jambo ryabyaye muri twebwe urukundo rutaryarya. Jambo riciye ku rurimi rwa Petero riravuga ngo niba ari ibyo mukundane cyane mu mitima. Mwami, urukundo rwa Dawidi na Yonatani si uruhahano, si urutsindirano, si urwiganano, si urw'agahararo, rushoreye imizi mu kirere cy'ijambo. Mwami, turi imbere yawe, twasabira abizera bose ari kujya gutera uburezi, arabwibanza. Mwami, urinde itorero ryawe, urinde umugeni wawe, urinde iteraniro ryawe, asambure yo ku Kabeza, abana bawe baho, uduhe kuba koko mu mwimerere w'ijambo n'urukundo rudacuyuka. Twibere muri ayo mataba duhuza umutima, twishimira ibigwi byawe, dusingiza izina ryawe. Mwami, imvugo yacu ni ntoya, icyo tugushimira n'imvugo yawe. Ushingire ku byo watubwiye, ubyongere, iki kirere kiduherekeze, n'ejo tuzagaruka aha tunezerewe. Twasabiye abatabonetse kandi si akamenyero, ntidushidikanya ko wabanye nabo. Utahane natwe mwami, uduhundagazeho umugisha wawe, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo mbisabye, amen. Uwiteka akomeza duhane umugisha, mutane n'amahoro y'Umwami wacu Yesu Kristo. Na ejo.